Ari kuko ibyo turatekereza ko ubiturusha rwose kubyumva, ko wagezeyo mbere kuri iyi nkuru. Ya, icya mbere, iyi nkuru ngewe narayikurikiranye, kuko nk'uko nabibabwiye nkurikirana amakuru yose yose y'ama ekipe, cyane cyane urabona ko iki gihe nicyo kongeramo abakinnyi. Nta gusinzira, nta kuryama, ahantu hose mba nkubita icyumvirizo, numva bihagaze gute, bimeze gute. So kugira ngo menye rero, icya mbere nababwiye ko abapampe bakimara kugenda, cyane cyane urugamba narutangiye nirukana ikintu bita umupampe. Ya, abapampe sha, abantu warabishe, abafana warabahemukiye, wabakuye ku mbehe sha. Abafana barantuka bagira gusa, ariko bariya bapampe mu by'ukuri nta rundi rwango. Najyaga mbona abafana bagutuka bari muri za comments, bavuga hariya kuri YouTube yawe, bavuga batarimo gushaka views z'abareyo. Cyane rwose. Barantukaga bakagira gute, harimo bamwe bagiye rwose banakunda n'ikipe, tunaziranye kuva na kera n'iki byose, bakajya ahantu bakantuka ngo uyu ngo ibiki. Ngenda bihorera, ariko naravugaga nti ukuri burya kugera aho kugatsinda. Ntibazakubeshye, burya ukuri uragukenera aho ariho hose, uragukenera. Ushobora kuza ugatanga muri comment, ukajya muri comment ukavuga bitewe wenda n'ukuntu ufana n'ukuntu ubyumva, ariko icyo kintu nawe kigeze gutya kikakugeraho, ugakenera ikintu bita ukuri, ugakenera ikintu bita ubutabera kwa kuri kwenyewe, bigatangira nawe kukubaho, nibwo utangira kumva noneho undi ukuntu byari bimumezeho. Niyo mpamvu rero njye njya mvuga buri gihe, burya ntago ukuri nzakuvuga mpaka unyanganyange, ugira ute abikore, ariko ukuri kuraryana, tujye tukwemera. Niba umuntu yarakoze iki, tuvuge tuti ni iki. Niba iki ari ikitarakozwe, uvuge ngo nticyakozwe. So iyi transfer rero narayimenye, ubuyobozi bwa APR bukuru, ubwo ndavuga guhera kuri perezida w'icyubahiro Afande James, Afande CBS, Afande Mbaraka, Akota, Afande Nyakarundi, ndetse n'ubundi buyobozi bwose n'aho bahuriraga, ndetse harimo n'abayoboye ikipe ya APR kera, harimo ba Afande Afande Alex. Alex, bagendaga batanga nabo ibitekerezo byabo, kuko aba bagabo ni abantu bazi ibigendanye n'umupira, ariko bari barababaye, bababazwa n'amafaranga 1 miliyari hafi na miliyoni magana angahe, 600 abapampe bakoresheje, ariko tugiye dusanga nta n'umukinnyi muzima baguzemo. N'ubu uritegereza ugatera itoroshi muri APR, namwe mwanariza umupira, mukurikirane iyo shampiyona, muzambwire umukinnyi APR yaguze ufite itandukaniro kurusha umunyarwanda yasanze. Muvuge mutyo. Biragoye. Yaramurusha bikomeye. Biragoye, kuko urajya nko muri defense ugasanga Suwane n'ubundi nta kikugaragariza ko arusha uyu musore Yunusu. Yunusu. Wa ugasanga Ruboneka ku banyamahanga baguzwe mu kibuga ryitwa Ruboneka ra? Cyangwa uravuga Dawuda? Dawuda na Oya, ndavuga Lamine Ba. Ruboneka, ndavuga umunyarwanda. Ruboneka Jean Ruboneka. Bosco. Ugasanga Ruboneka niyo bamuhengetse kuri wing arusha abawinga bazanye, ubwo abandi ntitwirirwa tubavuga, n'ahandi wese bamushyira mu kibuga yabanzamo mu myanya ye itandukanye. Cyane rwose. Wajya mu busatirizi ukabona Barafinda arafindafinda, ariko nibura mu bufindo bwe ararusha abaje kuri uwo mwanya. Ubwo rero izi transfer zo jyewe ndafite byinshi nzagenda nanazivugaho, kuko zizanteranya n'abantu, zinteranye n'abavandimwe, zinteranye na benshi. Izi transfer zabaye z'abapampe jye nzanazigarukaho imwe ku ukwayo, nibura banayarye ariko bayatama amarira. Cyane rwose, ni ukugaragaza habayemo ubujura, habayemo ubujura bwinshi, abantu barariye, batura imibi, abandi bagira gute, abandi bubaka amazu, abandi benshi bagiye bakoramo ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Ari naho buriya regisi, buriya kwiba nabyo bisaba ubwenge. Ubundi wowe wiba neza, wiba mu buryo burambye, ku buryo hari umuntu, niba ari muri Vietnam, niba ari hehe, ngo yibye amamiliyari menshi, ariko ari mu myaka myinshi y'amadolari, buhoro buhoro yashyizeho ka Cyane. system. Nawe iyo ushatse kurya direct bakufata utaranabimira. Ubwo ni ubusambo, bihita binakugaragaraho ko wibye. So, ariko ikintu attention, abapampe byari ikintu nababonyeho, barafayitinga he. N'indwanyi. N'ubu bashyizeho wa muntu muherutse kwirukana aho ngaho byanze ngo arya za delivery. Z'abandi wa mipango barimo kumukoresha ngo agerageze guharabika ibiri kujya imbere byo kwa Nyamukandagira, ndetse ngo n'ababivuga uko biri. Ubwo nawe urimo, nanjye ngo ndimo. Buriya Kuko ashobora kuba nawe yarari mu murongo, bamubwira bati: "Niba uvuye muri Amerika ntacyo wakuye, dore abandi bazanye ibintu, bano babazire bazanye baragura ibigurwa byose mu gihugu, ubutaka, amazu, abandi ni ba Coach Gael barubaka hejuru y'amazu, wowe uzanye inda gusa n'umutwe n'amatwi mato." Sha, narumiwe. None ngo yatangiye kwataka, ngo abapampa kumubwira ati: "Garagaze." Njye nabyumvishe arimo avuga ngo Taifa n'ibiki, ariko Taifa bavuga Nanjye numvise ngo ndimo, ariko sinabyibonye neza. Narumva mwana wibereye muri byinshi ashakisha hano i Kigali, urangaye yagusiga. Njye babimbwiye, ariko nasetse ndumirwa kuko Njyewe umuntu wabimbwiye nahise mubwira nti: "Ibi ni ibintu by'abapampi." Namubwiye nti: "Ni abapampi, bihorere, nawe ararengana." Intumwa bundi N'abanyamakuru. turanahemutse, yego. Harimo Nyine n'abanyamakuru. Erega mu bapampe ntabwo ari ya foto twabonye gusa, harimo n'itsinda ry'abanyamakuru b'abapampe. Niyo mpamvu nkubwira ngo umunsi natangiye nariye karungu, amaso n'ubundi asanzwe atukura ntazatukura cyane, itoroshi ryanjye rizaba ibindi bindi kuri buri mukinnyi na transfer uko yagenze n'ubuhemu bwayibayeho. Njyewe rero Ubwo rero intumwa wa mugani ntiyicwa. Umutaramu tuba twamureka, ahubwo mu minsi iza nzajya kuri source, ababimutuma bashatse bamwihorere. Njyewe njye nahakanye kumusubiza. Mwihorere. Ko nyuma yo kumusubizaho yakoze ibiganiro nk'igihumbi ashaka ngo mvuge, ariko jewe Taifa sinshobora kuvuga. Kandi njyewe noneho gutuma umuntu ngo umukoreshe ngo avuge Taifa irashimisha, kuko narabivuze nanjye mvuga abandi. Iyo uvuze rero, njyewe nabaye umuntu w'umutaramu, nabaye muri sosiyete, twabaye ahantu noneho bagutuka bagira gute, ibyo nabiciyemo ngendeye igiti. Ahubwo uko avuga gutyo barakomeza kunyongerera, nakomeza avuge. Gusa burya iyo uri umuntu w'umugabo ukabona urakoreshwa n'umuhisi n'umugenzi, ukabona uciye haravuze ngo: "Reka njye gukoresha uyu," unyuze aha ati: "Reka nkoresha uyu," umupampa ati: "Reka nkoresha uyu," umunyamakuru ati: "Reka nkoresha uyu," uw'akabari ati: "Reka nkoresha uyu," uw'iki: "Reka nkoresha uyu." Iyo nda ahandi hari ikintu bita akadobo. Akadobo barakagura, bakajya bakakoresha kugira gute, gukoropesha, kugira gute, ariko iyo kamaze gusaza mu cyaro babuterekaga hariya bakabunyaramo. Reka reka. Ni bwa Chantal. Ibigori bakabinyaramo mu cyaro, babunyaragamo bukaba ubwa hariya nyine bwo kunyaramo gusa, bukaba nta kazi bugifite. Urumva? Njye rero ibyo ntibintera. Ubundi uramureka umuntu agakoreshwa, bazagira ngo bamuhindure nk'ako kadobo nyine kaba karashaje, bagatangira kujya bakiha. Ariko agiye kubera ko buriya ndaza kumuganiriza, ndaza kumuhamagara mubwiye ntiwaretse ibyo bintu ukareka gukeza uwanyazwe, ukareka kwiraga ubutindi, ukeza ingoma zitakiriho. Njye ndaza kumugira inama. Twari tukubwiye ino transfer. Ubwo impamvu nuko nabonye transfer yari imanutse, ariko iramanukana n'ibindi biri hakurya bya gipampe, nibyo bisa nk'ibishaka guhindanya uwo murongo. Turagira ngo wowe utubwire uko byagenze byose kugira ngo iyi transfer bije. Uragira ngo hari aho bari bajya? Abapampe ntibariyakira, n'ubu baracyohereza imishinga. Ariko rero wamwumva, nanjye nigeze gukora agashinga, ndagakora, nari mpinduye ubuzima, birangiye COVID niyo yanyishe. Yaraje nkageze kure, natangiye no gusarura aya mbere. COVID biteyemo, umushinga uba urapfuye, abazungu b'Abataliyani bari bawurimo biba biranze, umusaza wari uwukuriye COVID iramuhitana. Kugira ngo n'ubu sindabyakira, ntakubeshya, iyo mbyibutse mpita numva ntaye ubwenge. Abapampero nabumva, ariko waba uri mu kigega cya miliyari zingahe zitagira kwanza nta n'umubare ngo nguzwi, ni twebwe tugenda tuyipfobya tuvuga ngo ni miliyari na magana, ngo zari ngo budget ngo miliyari 3, ngo miliyari zingahe, nitwe tubipfobya, ariko ngo amafaranga ngo bura ngo aba ahagije. Rero nawe wishyize mu mwanya wabo ntabwo wahita ubyakira tudenku, si nk'uko witsamura wenda mu zuru hakakurya ukabyiringira mu kanya bikagenda. Ni ibintu bigoye wamaze gusebura amafaranga, ni ikintu kibi. Iyo umaze ubwonko kubusettingamo ko ugiye kuyabona, utangira kuyabarira, ukayashyiramo imishinga. Kandi akaba na make mu mitekerereze. Ubu nkubise miliyari hano, dore nta n'10,000 mpafite, nkubise miliyari yahita imbana nke ku mishinga naba mfite. Cyane rwose. Kwiyakira rero ntabwo bazapfa kwiyakira vuba aha ngaha, bazakomeza barwane n'ibihe. Ngira ngo ikibuga n'iminsi nibyo byonyine bishobora kubavuguruza, ariko n'abazajya bawurenga cyane, nyamukandagira ko nzi uko ikorara. Ubu ni ugukubitwa, ubu ni ibiboko. Ubu harimo umutaramu team manager bita Kavuna Pande, Kavuna Meja. Kuva yahagera ngo nta munyamakuru urajya mu kibuga kufotora imyitozo, match imyitozo irimo iraba live. Abafite inkoni bita umugushagusha mu modoka. Genda namutinya, mugendera kure, ni umwe mu bantu ntazigera nanegera, niba ko nta na mission z'amakipe njyamo nka Kavuna. Nzajya muvugira hano, mve hano nigire Marakana, ntazansangayo ku kibuga. Nzajya nicara mu banyamakuru, nta hantu twahurira kugira ngo nkubite uriya muvuna, ariya ngo ni umuvuza wati uyo ngo ni iya Kavuna. Umugushagusha. Ah, uba urimo umeze neza cyane. Ya, ngaho rero dusangije iyi transfer, kuko hari n'izindi zisa nkaho zitetse nazo mu minsi iza uzatumeneraho hano. Tubanza dukubitiye ya Kiwanuka Hakimu, umwe mu bakinnyi bafite umuvuduko udasanzwe hano muri East Africa w'umuwinga. Ya, ni ukuvuga ngo rero nibyo nari nkivuga, nuko twari dutannye gatoya, ariko nabyo byari ngombwa kugira ngo tubicemo tubivuge. Abayobozi, nk'uko nabikubwiye, abayobozi bacu bakifatiyemo, baravuga bati: "Nta muntu uzongera kutwiba ayo bibye, bajyanye ayo, nta muntu uzongera kutwiba n'umwe, ibintu byose tugiye kubyikorera." So bashyizeho ikintu bita aba scout babo, kuko byari ngombwa ko ikipe ya APR itabarwa hakiri kare muri uku kwezi kwa mbere kugira ngo bongeremo, kuko twaje gusanga ko hari imyanya batubeshye ngo baraguze, ariko na n'ubu ugasanga iyo myanya iracyava, ari nabwo APR yagombaga kugira gute? Kuyuzuza. So abayobozi bacu baricaye bashyiraho aba scout. Aba bayobozi ni abantu bazi ibintu bigendanye n'umupira. Mw'abantu, reka mbabwize ukuri.